yarafashe umwana akebizosi arangije gukebizosi tuno tuganza yari umuhungu yari umukobwa yari umuhungu tuno tuganza duciyeho nautu aducaho ugitsina gikuraho arakirya ariko hanyuma ho yamanjiye kureza nkureza ihene namaraso yarari kuyanga gutse bakatano mu ijosi yararijije nyine namaraso aranywa none ubwo bigeze mpagati nyine giye cyarageze igitsina maje kukirya n'utuguru gutya yaturiye Impanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe Oh haleluya Numiteho mukiza umvuko nganya Mbasuze mwese mudukurikiye ku Mpanuro TV mbayikaze kandi bashimire cyane ko mubana natwe kandi ibihe byose mukomeza kugenda mudukurikira aho muri mu bihugu bigiye bitandukanye mu mpande z'isi uyu munsi bivuye ngo dufata urugendo twerekeza mu ntara y'Iburasirazuba ni mu karere ka Rwamagana turi mu rugo rw'umuryango mugari no umubyeyi muri kubona kuri kamera zacu mu minsi yashize gire ngo ntagiye kirindi cyane giciyemo nibwo haje kumvikana inkuru y'umwana wariwe ari muzima n'umwe mu bantu batuye mu karere turi kumwe na mama w'uwo mwana havuzwe byinshi nyuma y'uko icyo kibazo kibaye niyo mpamvu tuba twafashe urugendo rugari kugira ngo tugire nyirubwite aho ari agire byishyano dutangariza n'urugendo rutari rworoshye masanka yanga y'umugoroba dufashe kugira ngo tubashe kuganira nawe tunamushimire ko yaduhaye akanya ntabwo turi butinde twizime amagambo reka abanza tubwire amazina ye maze umenye umuntu turi kuganirinde urahoneza ndakomeye nitwa Nirembere Marie Chantal Nirembere Marie Chantal utuye mu karere ka Rwamagana turi kumwe hangaha ufite imyaka ingahe Chantal imyaka 31 uyu munsi rero tugize amahirwe kuba turi kubana nawe turi kumwe nawe hano turi ni mu rugo rw'abavukiye ni mu rugo iwanyu nyirizina ni mu rugo kwa papa na mama hano turi niho wavukiye niho wanabyirukiye niho wakuriye niho navukiye ni naho nabyirukiye mu buzima yenda tutarajyana mu kibazo nyirizina amakuru y'iminsi bimeze bite biragenda mu buzima biragenda nta kibazo kiburi ikintu kibi nubugwayi singwaye na mwana ngwaje nta kibazo mu buzima bigenda bigenda gahoro gahoro nyine nuko nyine mu misi yashize ntabwo ari igihe kinini cyane gitambutse nibwo haje kumvikana inkuru y'urupfu rw'umwana wawe byaturutse ku kibazo cyabaye yariwe n'umuturanyi wawe nyirizina so rero yenda tusanga dutangira ubundi Chantal wari urubatse ufite umugabo ufite abana bangahe dusobanurira aho ngaho jyewe ubundi ubu mpagaze uriya yaragiye mfite abana batatu abana batatu mbere nari mfite abana bane uwo wagiye yari umwana wa kabiri yego hasigaye uwa mbere urumva n'abandi bakurikiraho batatu ndabafite uwo nguwo yari uwa kabiri ahari ni uwa kabiri yego yapfuye afite imyaka 11 yesi yenda ntabwo turi bujye muri byinshi cyane buri muntu wese abafite amatsiko yo kumva ati mu Rwanda cyangwa se n'ahandi ku isi bivuga ko abantu baribwa ese ibyo bintu nibyo koko cyangwa ni ikinyoma cyahimbwe kuko umwana wawe yarariwe ngira ngo dusobanurire aho ngaho yenda wihangane no gusubiza inyuma ariko abantu basobanukirwe nyine ni ukuvuga urabona ni umuturanyi turaturanye muraturanye rwo kurundi turaturanye ni urugo kurundi yarafashe umwana akebizosi arangije gukebizosi tuno tuganza yari umuhungu yari umukobwa yari umuhungu tuno tuganza duciyeho nautu aducaho ugitsina gikuraho arakirya ariko hanyuma ho yamanjiye kureza nkureza ihene namaraso yarari kuyanga gutse bakatano mu ijosi yararijije nyine namaraso aranywa none ubwo bigeze mpagati nyine giye cyarageze igitsina maje kukirya n'utuguru gutya yaturiye igihe kiragera ubwo ngubwo n'umutwe yari yawucoshije ubwonko yabukuyemo n'amatwi yayariye n'amasuru ubwo kubera ibyo bintu nyine kubera abantu buri wese yarabirebaga ntabwo wabona umuntu uri kurya umuntu muzima ngo wumve ko nta kibazo gihari kandi kuko cyari gihari buri wese yarabibonaga akiruka akavuga ati ntabwo uriya muntu namwegera ubwo noneho ubuyobozi nibwo bwabashije kuza bumaje kuza ubwo babashe kumukangara
nibwo yashatse gusa nk'uwiruka ushatse gusa nk'uwiruka abantu baravuga ati nago umuntu yakora ibintu nk'ibi ngacika abantu bakoresheje imbaraga nyine baramufata baje kumufata bamujyana ubwo baramufunga yenda gatoya umuntu ashobora kwibaza uwo mwana umuntu ashobora kugira aho yangiza umwana gutyo abantu bari hehe ubundi byatangiye gute bahuye gute nyine umva ukuntu ese umuntu yari muntu cy'ubusanzwe umva ukuntu bimeze umuntu yagiye mu Bugande Uganda. Uganda. Uwo mugabo ari umwana wawe. Eh, naga ari umugabo, umusore. Imyaka ingahe ubwo? Urebye naga arengeje nka 22. Yagiye mu Bugande, amaje kujya mu Bugande, igihe kiragera aragaruka. Ariko agarutse yaje ubona yego ntiyirukaga. Nta n'umuntu yigeze anabwira nabi. Kandi n'isuku nta n'umuntu wamurushaga isuku. Ano nyine yarazaga tukamugaburira nabana bakaganira nawe nta kibazo eh nta kibazo abana babaga bamwisanzuragaho noneho hara kana na kasigaye twari utwana dutatu hari tubiri yareraga nyine twagiye gukora akadusigarana eh akadusigarana noneho ubwo uyu mama yari ari hano bajya baratambika gutya bajyayo yego bagezeyo baricara hano mu gapasiparama nyine kari gutya mu kayiro ubwo yaraje aterura uwo mukuru aramuterura amaje guterura uwo mukuru kakandi kubera ko nta bwenge kazi karaje kajya mu buriri kararyama nyirakuru nawe araruza ku gato yashira mu mugongo arahiga noneho ubwenge bugarukiye wenda yaramaje gushira ku bwoba aravuga ati ariko ka ntago runaka bamuriye ati kubera iki ati bamujyanye mu nzu bamugejeje mu nzu bamukubita umuntu numva aratatse urumva arinde bikubwira akakana akukana kabibwiraga nyirakuru noneho nyirakuru nawe yatambitse yirukura abona ka rurugo kurundi ahageze yumva ndari mu nzu ari gutemagura urumva ari yarangije kumukura mu mwuka umuntu warinze kureza kureza akananywa urumva uko byabaye ibintu birebire noneho ubwo rero nyirakuru nibwo yabimenye abaturage baraza mbere na mbere ha uri umudamu bitamarita niwe waje aramukanga amaje kumukanga ni nabwo abantu banabibonye nta n'umuntu wari ubizi uyu mukecuru ari hano nge nari ndi gukora hano hakurya ku Rwanda nari ndi gukora nyine umukecuru yasigaranye abantu Rwanda rwikawa iyi niho nari ndi gukora hano hakurya ubwo rero nibwo twaje dusanga ibyo byose byaba ariko umukecuru we yari ari hano hano mu rugo hano mu rugo ariko nago narenganye umukecuru yaraze byabaye yapfuye amatwi nago yumva amatwe ntabwo yumva buri wendi yanaza kuba yumva neza nizo wenda nubwo nese urugo kurundi yaramujyanye mu cyumba cyararamo nimwe yamubagiye uwo mugabo nimwe yamubagiye mu cyumba cyararagamo ashira ku buriri bwe arabaga ariko buriya ubusanzwe yabanaga n'abandi bantu gute hari ikimenyetso mwigize mubona ko yuko ashobora kuba yarya umuntu wenda nk'amwe mwabana nese si yabanaga na nyina yabanaga na nyina yabanaga na nyina na mushiki we yabanagana nyina na mushiki we si hano hirya ariko afite mushiki we ufite nk'imyaka 10 barabanaga yego noneho uwo munsi nyina yari yagiye mu ishirahamwe gashiki ke ngo sinza aho nyina yari yakohereje yari yasigaye mu rugo wenyine ngo baramubaza ngo atatetse ngo kumurya ngo yarashonje niko yasubije ngo yarashonje ariko ntabwo ari ugusonza urebye nimba tarabadayimoni wenda navuga ko ari ibintu bamuruze nuko umuroga umwana ntabwo yigeze ataka cyangwa ngo atabaze na gatoya yaratabaje ikibazo nuko wenda yabuze ubwo se wigeze ubona umuntu batema ntavuge yaratabaje nuko yabuze iki umutabara urase yari gutabagwa nandi yemuri yari ari mubisi yari mubisi none se ubwo umuntu ajya kugira gutya akareza amaraso umuntu atavuze n'umuhoro noneho gucoca gutya umutwe ujya kuwucoca ugakuramo ubwonko ubwo se biba bigeze byafashe umwanya ungana gute ibyo byari wari munini nese ubwo umuntu yajya kureza amaraso agafata igihanga agacoca agakuramo ubwonko utakadukura akaturya igitsina akagikura akakirya urumva iri shingu rya hano akarirya akarimara urumva aya maguru gutya akayakibaho akayarya akayamara ni ukuvuga ngo wararebaga ababashaga kubireba ntabwo wamenyaga ko ari umuntu usibye icyakubwiraga ko ari umuntu anumata ko gutya wenda n'utungutu gusa niho twari turiho umutwe ari ukwawo n'ibindi biri ukwawo twarahe tumushinguye kubera yuko ntabwo yari kurara ntabwo yari kurara zari nk'inyama ziteye imigwi ntabwo yari kurara twarahe tumushinguye iryo joro kubyakira kuri byarakoroheye
nago byanyoroheye ariko nabashe none nari kubigenza gute ntako nari kubigenza nabashe kujya nganira n'abaturanyi mbashe kugenda mbyakira yego nago mbyakira neza ariko ngero nkabona nakundi nabigenza uwo mugabo abashije kuba wamubona ngo mubaze ikintu cyamuteye kukwangiriza umwana bigeze aho ngaho njewe nge naraje mbibonye naraje nsanga ice iwabo ku muryango n'intumbi y'umwana wanje nihiri bari kuno nyine we baramubajije bati runaka ko batubwiye ko ari hano mu nzu ari hehe ati nge namwishe batizana turebe araterura gutyo umurambo nyine nawe urumva ko yari yawushenjaguye araterura arajaje gunyari imbere y'umuryango aricara akajya arakatarya abantu bareba urumva abantu bareba ntago ni ibintu utabashaga kuba wareba ntago umva kubyakira nyine biraruhije ariko nyine ngenda mbyakira gake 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 gutyo kuko nta kundi nabigenze ntago byari bigoranye cyane uyu munsi se enda mu byo amategeko aba agomba gusobanura nibyo yenda umuntu abago abagomba kuhabwa yenda mu buryo runaka nk'indi kiza kabaro cyangwa se sinzi urubanza rwe rwarabaye bimeze gute uyu munsi ibyakurikiye nyuma y'urwo rupfu rw'umwana wawe nyine urabona ntago nabimenya urumva kuko kuva bamufata usiko bafata umuntu bakamanza kumushira ku murenge w'iwabo igihe cyagera bakamushira mu rukiko nimba yaba yaragiye mu rukiko ntago mbizi nimba byaba byaragenze gute ntago mbizi ariko icyabiteye kutabimenya nk'ubu wenda nkanjye wenda mvuga ko ari uko ndi umukene iyo nze kuba wenda ndi umukire nari kubikurikirana sibyo ariko noneho se nkanjye wenda ndatekereza nkavuga si ubu nari kubikurikirana gute ntabwo nabishobora kuko nta n'ubushobozi mbifitiye ntabwo nabona ubusanzwe se ukora iki utunzwe n'iki njyewe nshinshuro ndahinga mpingira umuntu akampa 800 nkahira abana papa w'abana murabana ntabwo tubana nyine papa ntabwo tubana ntabwo tubana afite urwerugo uyu munsi we yenda n'uruhe ruhare rwe cyangwa se ntiyagufashe kugira ngo ubashe gukurikirana ikibazo cy'urupfu rw'umwana nta na kimwe wowe se hano hantu uri mu rugo urumva mu buzima bwa buri munsi utegereza ko igisubizo cy'ibyaturutse ku rupfu rw'umwana wawe uzakibona mu buhe buryo nyine njyewe ntago mbitegereza kubera yuko impamvu nabitegereza urumva impamvu nabitegereza nk'ubu ndi umukene sinavuga ngo ndava ngo njye kubaza mu rukiko sinagerayo urumva cyokoza wenda nka leta yibishoboye kuba yabasha kuba yajya nk'aho ntagera wenda yo yamvugira sibyo naho njye nta bushobozi nabona none si wenda njye nimba nagira ubushobozi bugeze hano ku murenge wenda na hano najyaho kuri urukiko kuko ari inzige sibyo ariko wenda hari igihe nageraho ibyo bansa basimbibonye wigeze ubaza se ngo umenye ngo ibisabwa n'ibi bizaboneka mu buhe buryo njyewe ntabwo nabajije kuko wenda iyo tubashije kubyinjira buriya abantu baraganira ariko nk'abantu usibye rimwe ni papa w'umwana yambwiye ngo yabajije intuza ngo umucamanza ngo mubajije ngo aramubwira ngo urubanza ngo ruri ingoma nyine ni kibungo yego ngo niho ruri ngo mu rukiko ubwo ni mu rukiko rukuru yego ubwo nyine mbyumva gutyo nese ko nta bushobozi mba nabona bwo kubikurikirana ndekereyo wararekeye aho ngaho wararekeye mbese nagira uwo mugabo se umusore wavuze wakoze icyo kintu we amaherezo ye waragize umenya ngo agiye aha ngaha se hari gusa nyine ngenda numva amakuru ngo ari insinda niko numva ngari insinda muri gereza rwamagana kubera yuko nyine n'abafungurwa bavuga ko bamubona yego ibyivuga ko arindira se byo bivaho birajya he nyine mbyumva n'abantu gutyo bagenda babivuga iyi nzu se yubamo wibanamo n'abana bawe nibanamo n'abana muyibamo gute ko mbona nayo ari ribo rari kuko nyine umuntu ayisha umutwe ubundi ubuzima bugakomeza uyu utekereza se ko ubuzima bwawe buzahora gutya ukumva ejo hazazaho nahahe none byakira gutyo
Icyifuzo cyawe uyu munsi yenda ku bintu runaka uba wumva udafite ibisubizo ku ruhande rwawe ukaba ugize amahirwe kuganira n'umunyamakuru uyu munsi, ni ikihe cyifuzo watanga biturutse ku bihe bitandukanye wagiye ubamo, yemwe n'ibyo watanze bitabonye ibisubizo nibiye kugira ngo wenda tugire amahirwe yo kongera kubiganira mu buryo burambuye? Jyewe nyine icyifuzo cyanjye urumva reba nkumva hano yego cyangwa umuyobozi w'umudugudu yarandakariye ariko buriya njye navuze ibiri byo naravuze ni intambara yarabaye ibyo byose biraba bantu babasha guhura umukuru w'umudugudu arabura njyewe rero bura cye namubwiye ngo nimba naranabivuze wenda nabivuze ku bwa gahinda nari nifitiye nyine ngo naravuze ngo umwana gupfa ngo n'uburangare bwe urumva yego kandi wenda hari ibintu byinshi byagendaga biba akaba bizi nagira icyo abikora ibyo ni nk'ibi icyo ariko njye wenda nk'ikintu nasaba wenda numva bankorera mu buzima yego wenda byibura babashe niyo banyu bakiri inzu niyo yabiyama batatanu nabasha kureramo abana banjye urumva ntawe utezeho amaboko nawe none se hano nawe nayategaho yewe nawe nayategaho iyo nzu ufite aho yubakwa se ufite ikibanza ufite ubutaka bimeze bite ntabwo nabura aho yubakwa ntabwo wahabura bagusubije mu mbuga hari aho ku irembo sinayihubaka nayihubaka ntabwo nabura aho nubaka kuki se yenda wumva wowe aricyo kintu kikuraje ishinga kubona yenda wabona ahantu uba n'ibindi nyine ikintu kibitera ubu urabona nk'umusaza wa hani yaje yankweye turara duhagaze tukajya mu kinani n'abana mu kinani nagane nyine tukajya nka mu bihuru tukaryama urumva ako nk'iyo nzu nyifite wenda nayinjiramo nkaryama si byaba byiza se ni iki kintu kigwangakisha se yenda kigwangakisha cyane kuruta ibindi ni iki mu bwo kimpangayikisha kimpangayikishe no kuba mfite ngo ntari nkaba mpari n'ahari nabo nta kindi ese ama yenda tuvuge yenda muri ibyo byose wagiye unyuramo abo yenda wabashije kwitabaza inzego zitandukanye bakubwiye ko yenda uzaboneye ntabyo bambwira njye narabajije yabajije umukuru w'umudugudu ndavuga ngo abantu ko banyiciye umwana byibura bizagenda gute yarambwiye ati byararangiye niko yakubwiye uzi ikintu namubwiye naramubwiye ngo ihene iyo bayikuye kwa nyirayo bakayirya igihe kiragera bakayishura yaranshuje ngo ntabwo bizakunda yakubwiye ko wenda impamvu ituma bidakunda ari iyihe nyine yarambwiye ngo aho bitazakunda ngo mba narabikurikiranye ngo none ngo byarananiye niko yanshubije niko yagusubije ese uyu muntu yenda uyu muryango uwo musore muraturanye uwo muyenda imibanire ni iyihe ese nabo ntabwo tuba tubanye neza impamvu ni naho yaturutse cyangwa n'ubusanzwe ntabwo byari bimeze neza nyine n'ubusanzwe ntabwo byari bimeze neza urumva noneho icyo kibaye bihumira kumira uzi ikintu kiba kimbabaza ntabwo babona ko bampemukiye ahubwo njyewe babona ko kuba umwana wabo afunzwe ari cyo kibazo kandi nanjye uwanjye naramubuze urumva ntabwo nyine aba ari ibintu by'ibibazo gutyo bavuga ko ikibabaje ari kumwe n'abafunze gute babisobanura gute barabisobanura nyine none se yagiye hano akavuga ati nimba na runaku yaramushinguye njyewe uwanjye sinzi n'aho ari nyine bari ibintu by'ibibazo nk'uko kose bavuga ko ibyo yakoze atari ikosa cyangwa bivuga ko ibyo yakoze nta cyaha kibirimo nubwo babona nta kosa mu bundi buryo yenda sica ko tuza gutinda cyane ariko by'umwihariko ngire ngo aho ngaho biba byumvikanye ku bintu yenda byerekeranye n'ubutabera kugira ngo namve ko ubonye ubutabera uzumva ko ubonye ubutabera byagenze gute kumva ko mbonye ubutabera none se reka nkubwire kuvuga ngo mbonye kumva ko mbonye ubutabera keretse wenda babashije kunkurikiranira ikibazo cy'umwana wanjye mbese ubu njye baho ndi hano nagikurikirana nta nibyo nanamenye ntacyo nashobora ikigushengura se nuko utari kubona ubwo butabera cyangwa nuko hari izindi mpamvu nyine zibiri inyuma yenda tutari gusobanukirwa nyine ubwo reka nkubwire ariko tujye tubwizanya ukuri umwana naramubyaye agira imyaka 11 ntabwo yarageze igihe cyo kunkorera yego bigenda kuriya urumva
nese ubwo mana ikibazo kibagira ariko nuko nyine ari abantu batandukanye babyumvaga bakumva ni nk'inzozi bakavuga ati ntabwo umuntu ashobora kuba yarya undi kuko bakumva ni bishoboka oya byabayeho ni ibintu byabaye kumanywa nka saa saba zamanwa kumva ko byabaye izuba nuba byagiye kugera aya masaha abantu bose barebye batanga byabacanze none se ko mana nta buyobozi butahageze yewe n'abahageze hari bamwe sina nabazi yego siwambaza ngo bakora cyangwa ngo bakora ntabwo nzi ubwa mbere nari mbabonye ibyifuzo watanze icyo gihe se haba n'ikindi yenda ibyasubijwe ni ibihe bitarasubijwe ni ibihe nta kintu bambajije ntabwo nigeze mvugana nabo nta wize uvugana nabo yenda mu buryo runaka ngire ngo hari ijambo rikuri ku mutima mbere y'uko tusoza kino kiganiro gito tugiranye mu buryo runaka hari ijambo ufite ku mutima yenda wumva wifuza gutangariza abanyarwanda badukurikira cyangwa se n'abandi bumva ururimi rw'ikinyarwanda badukurikiye emwe n'abayobozi bose muri rusange niki kiri ku mutima wawe nyuma y'ibyo byabaye byagukomerekeje cyane ubuzima busanzwe gute yegereze mikoro ubabwire ubwo buzima busanzwe nyine aba ari ubuzima busanzwe nuko nyine mbyakira gutyo nese nakora iki nacyo ugeze he wiyubaka mu mutima wawe se ihungabana nyine ubundi njyewe warakomeye ubu ngubu urakomeye nyine ubundi nk'ubu ngubu iyo ndi kumwe n'abantu wenda bari nta kibazo ariko ntago byabura ntago biranciramo cyane ariko wenda hari igihe kizagera bishire ntago mbizi igihe kizagera bishire mu buryo runaka nyine nanjye nk'uko ubyibaza nk'uko ubyibaza ukaba wavuga uti mbese biriya bintu bibaho nanjye nyine iyo ngeze nk'uko buriri wenda ndatekereza nkavugana ariko buriya kiriya kintu cyatewe n'iki byakozwe gute nyine ndabitekereza ntabwo byashira vuba ariko bigenda bishira uko buri wese abyibazaho nanjye niko mbyibazaho kubera narabibonye birantungura ntabwo nari mbizi ntabwo wari ubizi ntiriwe wanabiteguye wanabiteganije nibyo nari nanateganije kandi nta n'ubwo nanakekaga ko yabikora rega ndetse ko yari umuntu dusangira tugira ute tuganira yewe nanjye ubwanjye yaranganizaga yewe habaga n'igihe aje hano twicarana yewe nanjye nkajya iwabo tukaganira ntabwo wabimenya ko siko yabikoze uwo nawe ari nk'ikintu cyaje kimutunguye ntacyo wamubona nk'ibintu urebye wagira ngo ni nk'ibintu bamwoherereje aho ukeka se ko aho yabaga Uganda cyangwa n'ahandi yanyuze yaba ariho yakuye uwo muco nyine ukuntu mbitekereza urabona hari abantu bagenda nk'ahantu bakagenda bakorakora bakiba njye ntekereza wenda ko yaba yaribye bakabimukora mbese ko yagiye ari umuntu muzima akakaruka bimeze gutyo njye ntekereza ni uko tubitekereza buri wese niko abitekereza atekereza uko nyine turatekereza ati wenda yibyeyo baramurogesha ni uko tubitekereza kuko twari tuzi ko ari umuntu muzima ntabwo twaba twazi ko ibyo byose yabikora hari telefone ugira se ngo uduhe nimero zawe telefoni keretse wenda ririya ya mukuru wanjye niyo wenda niyo mwavugana kubera ko iwe ari hano yambwira nta kibazo nitwa Nyirahabimana Korodina ni murumuna wawe ni murumuna wanjye nkurikira ninjye mukuru yenda hari ibyo yavuze ku byabaye wowe icyo ubiziho yenda ataba yavuzeho njye numvishe byose yabibabwiye ariko imbogamizi mbona afite hano muri uru rugo hano habamo umusaza umwe inzoga ni ukuvuga ngo uwo musaza iyo yanyweye byanga bikunda baraza ku ijoro ubwo rero nk'uko yabibabwiye akajyana abana mu binani akaba arimwo barara ni ukuvuga ngo nawe iyo amukomye gake asa n'uwahungabanye nubwo wenda atabibabwije ukuri byanga bikunda ahita yibuka urupfu rw'umwana we ugasanga bimushubije inyuma ubwo rero njye nkavuga ngo ari ibyo ntegeka mu cyifuzo cyanjye ariko nk'ako kazi asaba bamugiriye neza bakakamwubakira wenda kakabeshamo abasigaye yabasha kubacira inshuro kuko isaha ku isaha ntazibagirwa urupfu rw'umwana we n'ubundi afite umusaza uhora agira ate n'ubundi amukomeretse buri munsi ubuse umuntu yaba ari kukubuza amahoro ukibagirwa ibyakubayeho bisaba kugira ngo abe ari ahantu atuje ntawe umutera amahane ubwo rero isaha ku isaha n'ubundi umusaza aje amutera amahane ntabwo azibagirwa ibyamubayeho n'ubundi bihita bimusubiza inyuma akamera nk'umuntu nyine ugize ute nk'ibintu bikoze siriko n'ubundi ubwo rero njyewe rwose n'abatindiye numvaga aricyo nakongeyeho
kuko nicyo mbona kimubangamiye hano muri uru rugo n'umusaza nta bushobozi afite wenda ngo inzu yayimwubakira nawe ubwe nta bushobozi afite aracira abana b'incuro ngo wenda yayigeraho ariko ari nk'ibyo ntegekanye mu cyifuzo cyanjye wenda bayimuboneye mugani we niyo yaba ari yatanu akayibamo wenda yajya agenda yibagiza gake gake kuzageza igihe nyine afatiye ubundi buzima kugira se ngo abone ubwo butabera kuko yavuze ko nari umunsi atarabona ubutabera bujyanye nuko yavuze umwana ibyo nkabwiye yasobanuye tutakadusubiramo urabona aho azakuba iki kugira ngo we yenda nawe bimufashe kuko no kuba yenda yanahungabana nuko adafite igisubizo kirambye ku nyuma y'urupfu rw'umwana none se navuga ngo byagenda gute nyine keretse afite ababimukurikiranira none se ababimukurikiranira yabakura ko natwe ubwacu hari tubona tutabyinjiramo ngo tubishobore ni ukuvuga ngo nyine umwana kuva yapfa twicaye gutyo nta kintu twigeze kigeze gikorwa ni gutyo twiyicariye kuko none si uwamenya ubaza nde wamenya ubigenzu nuko nyine bimeze sinzi ntabwo ubwo namenye uko bizagenda ntabwo mbizi nimba uyu muryango ugenda wowe ku rwanda rwa kwebivuze genda icyo wenda kujyanye n'imibereho n'imibanire yabo nyine urabona baraturanye n'umuryango urabona nta ngaruka bishobora kuba byagira biturutse wenda ko batabanye neza n'ibyo bindi bahaye yewe ingaruka yo ntiyabura kuko bicara baserera nk'ubu ntiyamucaho ngo amusuhuze no kumuca agacira nyine nawe yagize agahinda k'umwana we none se buri wese afite akuwe yabuze n'undi afite akuwe yabuze ubwo rero ntawumva akunda ababaye bose buri wese nyine areba ibye ubwo rero nuko babayeho nyine nimba ari uko bazagumya kubaho ntabwo mbizi ariko wenda hari simbizi wenda ubwo uyu nguyu ibyo asaba wenda babimukoreye hari igihe yazageraho wenda ubwenge bugasubira ku gihe agatuza agacira inshuro abasigaye kuko n'uwo mwana werega yarazamugirira umumaro nonese ubundi ubwo bo bamukurijemo aho gutyo kuko bavuga ngo umuntu ajya abyara gutyo umwana we agenda amanzaganye gutya muhebe gutyo birangire ngo sinzi wenda nka leta nimba bazagira icyo bakora ntabwo mbizi kuko ni ibintu nta muntu wabasha kubyinjiramo yewe mba mbona ari birebire sinzi yenda mu buryo runaka ariya tuye mufite telefone yenda ushobora kuba yagenda kumusangiza inama kumwunganira mu bijyanye iyi telefone ndayifite ni iyanjye 07 8 10 8 4 6 1 amazina ni Nyirahabimana Claudine. Murakoze cyane rero tubashimire by'umwihariko kugira ngo byinshi cyane wabyasobanuwe yenda ku ruhande rwe hari ikindi cyongeraho mu buryo runaka hari ikindi jambo mba yenda mbere ko dusoza batangaza ntacyongere ngo byinshi cyane byumvikanye mukomeze kuvuga neza rero ni arepasa kwizera muri kumwe n'impanuro TV kuri kamera muri kumwe na Eric n'ubundi mwibuke mukore subscribe kuri channel yacu kandi ibintu biganiro mwibuke kubisangiza n'abandi kugira ngo bigende bifata umurongo usobanutse mukomeze kugubwa neza mu mpande z'isi aho muri hatandukanye mudukurikira muri gahunda zose zakomeza kugenda neza kandi ntimuhembe gusangira ibitekerezo byanyu mu buryo butandukanye comment cyangwa se ukaduhamagara kugira ngo byose bigende neza Imana ibarinde Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe